Iminota 30 niwe wakoresha akantu kangana gutya? Ego. Uyu Mukobwa. musaza, uyu musaza yarasaze. Iminota 30 yahitaga amasegonda 30. Akantu kangana gutya ntabwo kakora iminota 30. Nese wa mukobwa we, Gusa uri kugira azaje kwa muganga bamwongerere, azakora iki? Mbese we amasegonda 30 ayitaga iminota 30. Buriya erega ni n'umusaza. Kuba ashoboye iki? Arakuze. Aha abantu namwe muri gereza ubu koko warebye uriya musaza nta basore bahari. Ngo nanjye kurikiye amafaranga nsanga ntawe gifite. Bakobwa b'iki gihe kwa gukura bavuga gukura abantu Namwe b'abasaza. Mubyumva. Ah, Reba, ejo bundi nagize nka mugurira irango telefoni ziriya z'ibihumbi njye hano ubwo munyaga n'ibiciro yanyatse 250,000 ngo ngagiye kugura. Witangira agakakanga ugiye kumugurira amatelefoni. Nka dore arakunaniye. Ah, iki ni Umukuru ikibazo. w'umuryango, uri kubona ibintu turabyunga dute? Nta shikizo mbese biri guhura nta Bo uyu muryango, uyu mugabo yite ku kibazo umugore we afite cyo mu gitanda, ashimisha umugore we. Umugore namara kwishima azamufasha kwahira. Nibitagenda neza azagane mu buyobozi, bazabakiranura. Iryo ni ijambo rwose, iryo ni ijambo. Ntiyabyemeza nimba azabishobora, nabishobora aho tuzabana, n'ubundi natabibashye umva nta gahunda nzongera. Ariko wa mugore we nawe, isaha ni nini. Ntabwo uyu mugabo ari ifarasi, ntabwo ari indogobe yo kujyaho isaha yose. Natwe tugikanyakanya isaha ntawayishobora. Waba uri inyamaswa se? Ntatabishobora rero Ubisemo ntabwo azabireke. byabikora. Ntatabishobora azabireke, njye nzagushaka. Amasegonda 5 rero garahagije. Ego mana yanjye, aho munyuze amasegonda 5. Amasegonda ntabwo avuze iminota buriya. Ariko mana nyagasani. Iminota 5 buriya ni amasegonda. Wasanga ari iminota. Amasegonda. Ngo nguki? Amasegonda di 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 bikaba birarangiye. Amaye. Wa wa musaza. Musaza, uyu mugore aragucika. Ntakigenda. Wa musaza. Ntakigenda. Koko manza nta kigenda. Ese We. muzi uko ndi kuvuga ntababaye? Ndababaye. Oya, nje rero nje mwaje kutwumva. Amaye. Ubwo rero nje nambwire ko atazongera kumvunisha mu kazi, nanjye ibyo mu buriri nzabitunganya. Rero mwabantu mwe nk'abakuru b'umuryango muri hano, muri kurenganya uyu musaza. Imba ari kuvuga afite akantu kangana gutya, ayo masegonda 5, imba ari amasegonda, imba ari iminota, ntaba yagerageza. Ariko wa mugore we, nkubwire, akantu kangana gutya araciye mirimo yo kuja kwahira no gutwara ibishingwe, akakita ako kantu kakaguhata kangana gutya, wabibona ako kantu uri gusuzugura kangana gutya. Amasaha 2 gaje garagwa mu Mbe nako karaharakaga, mbe nako karaharakaga. Iwe nyine. Ariko ako kantu gahinganya n'iminota Yafite 5. n'ako kantu kangana gutya nako gakoresha. Kayirenza ni akazi wowe wamubwira. Kangana gutya sibyo agakoresha. Ako kantu kangana gutya siko Uzi ko kayo. ariyo mpamvu katanakuze we mubizi? Buriya iyo ukicisha imirimo nako karagwingira. Ntabwo azi gukandagira ni mu ruhare, nje ndamwanze nje na. Wihangane wa. None si waduhamagaye ngo ubwo rusenyuke turiho? Ushaka kugira ngo None se ko tubumve. turi no kwisubiraho ngavuge nimba azabibasha cyangwa nimba Nje atazabishobora? nzabishobora. Ahubwo we hari ibisoro apanga, hari ibisuri apanga nawe kuri bya wacati, ubwo wasanga aribyo ari kwirukira maye si urabyirukira ko ari bya bindi usangaga nta kintu byigirira, nabyo ari ibirara byo ku mihanda. Aha kujya umushogoro ukarenzaho ikijumba, ukarenzaho amazi ukaryama. None se navuye mu rugo ibyo ntabiriyo? Navuye mu rugo bihari ibyo nanjye kuko ni uko udashobora kubinkorera, niyo mpamvu nanjye ngomba gushaka ababishoboye. Utadukinisha niba uri gushukwa n'ibisoro izo za WhatsApp zawe na za sitigarante, urumva? Mwigisha nyine nawe abyumve. Njye Ariko navuze kera yuko ko ntabasha nzigera. Kera ko nta telefoni twagiraga, nta twabagaho. Ako mwa bantu mwe, mureke gutinda mu bintu, ukumva umunyamuryango niyunga aba bantu basubire mu buzima busanzwe. Njya Tugire kubishobora. tuve hano, Ndabishobora. kuko Njya dushaka kubishobora, kujya no mu kazi. ndabishobora. Ariko Urumva? akazi akareke, aje aragakora, dufashanyeho nyine. Ibi ntabwo ari byo bintu byo kutwiriza hano. Mwunga aba bantu, ibibazo byabo bikemuka, basubire mu mahoro. Wa niyo gahunda Ariko uyu musaza yatuzanye. yavuze ko arisubiraho. Arisubiraho. Twanzure. Mufata umwanzuro muzima Abivuze mu ufatika. kireba nubwo arisubiraho. Muzehe, uri kumva uri kwifuza ko bigenda bite aho bigeze kugira ngo tubone umwanzuro? Nshaka kugira ngo duhore muri ibi, nshaka ko tujya turafatanya nk'umugore n'umugabo, twanza gufatanya nuko na bya bindi nabyo tugafatanya mu buriri, nkabigira. Maze hariho n'igisiporo akora agasha iyo tugezemo. Aramfata agakagira gutya mazi, hari igisiporo akoraga, maze akamvana hejuru muri parafu, akanterura, agahita ngwisha ku buriri, nkahita mbese mvaga hejuru nkaguca, nkahita nzamura nkajya muri parafu, maze agahita aterura nkaguca, agaterura nkaguca, agahita nkahita ngwa ku buriri, maze yarangiza akagenda sha ngo ningire ngo ninkore ng'iby'inyuma sinzi ibyo ari byo. Njye kera twarijyaniraga bisanzwe, akagarama nkaguca, none iby'inyuma njye ntazi ibyo ari byo. Niba mvaga yabikuye kuri WhatsApp, niba ari kuri Facebook, niba ari kuri Instagram, ntabwo nabimenya. Namwe mungira inama. Ibyo bisiporo nibyo udashaka. Njye ntabwo Wa mugore mbishaka. we, izo siporo ni izo mu basore, ni bya bindi bakurikiranaga ku Ubona ko iyo matelefone. yisazi yawe umwigisha amasiporo bibi. Ibintu biracabaho mu basazara. Ntabwo mwumva ko Umusaza yararenga. Uzanamwigisha Afurika. Nako ibyo numvaga binyuze, nibyo numva binyuze. Ni za zindi ngo za Afurike Ibaze rwose umusaza. ngo ni iby'inyuma. Hariho na bya bintu azanaga byaguca ngo we Oya se. Akaza ngo we. Kabona uzabivamo se. Oya rwose, amubabarira, uyu ni umusaza ari isazi. Ngo nibyo aba agashaka. Njye rero ntabyo nishoboreye. Icyo gihe cyararenze, agomba kuwufata neza. Agomba kumenya yo kuri muzeyi akawutwara gake. Natwe ntabwo tukibikora, turi Ibyo bintu abasore. ni by'abasore. Nyagasani, uyu mugore si nyagasani, turamubona. Uri kugira ngo umusaza azakugwe mu maguru. Bazagufunga. Umusaza yararenganye. Bazagufunga rwose. None muri kugira ngo mukorere iki mu gihe ntabyo ashoboye? Ubwo rero Reka dushaka umwanzuro. Shaka umwanzuro. Nyakubahwa, uri kumva turabafatira uwuhe mwanzuro, ko wumva umusaza amasiporo ntayashaka? Wa mugore we, amasiporo tuyarakubujije guhera uyu munsi. None se uwo uriya mudamu ko ari kuvuga ngo nta masiporo, uyu musaza ngo nta masiporo ashaka, kandi uriya mukobwa ngo niyoga munyuze, ubwo urumva ubu ibintu biraherera he? Nabivemo. Ahubwo ikintu njye ndi Yubake. kubona uyu nta mbaraga afite, uyu uriya niyihanganira uyu nguyu, ibyo araje aramukorera, izo mbaraga ze niko zingana. None ziri kugira ngo ayo masiporo ntayashoboye. Ubwo rero namwe murebe ukuntu muramuragira. Amasiporo ubwo ntabwo Amasiporo ntabwo agomba umusaza kunyurwa yashoboye. n'ako umugabo we ashoboye, agendeye ku mbaraga abona afite. Okay, noneho nimba utanabishoboye, njye rwose njye ndakagatanya nigendere. Oje hese? Mbese gatanya niyo iratuma gatanya isenya urugo? None se nyine ko ntabyo ushoboye, ngewe ngomba kwaka gatanya nkagenda, ntabyo ushoboye. Ariko nawe ntukajya urigira. Reba ibifaranga byose natanze. Reba cyagiye twajyaga muri hoteli za zindi zo zira hepfo mu gishanga. Ntabwo ari hoteli, ni mu gishanga muri ga maseke turi koga. None se ibyo bimaze iki? Ibyo bimaze iki? None Ntakazi ushoboye. Ibyo bintu nawe ujya urabyibuka. Ibyo njye ntacyo bimaze, njye ndaka gatanya, uba uri kubyumva kandi hatajyana ikibingo. Rero wa mugore we, twaje hano kubunga. Akomero ni Gatanya nta kigenda. Amabuno y'imbeho. Ugomba kuba uyu musaza. Abasore bashoboye, ntabwo muri kumva cyangwa Abasore b'iki gihe nabo nabo kugutesha umutwe. Bitwaye icyo, ariko nkamubona akankorera akazi neza, apana komfo. Shamaje guhaga. Ubwo uri kubona uyu mugore ahubwo azashoboka? Uri kubona ahubwo Byararangiye. azashoboka? Ubu byararangiye. Abantu tuje kubunga, ahubwo Ndaguha ijambo, umukuru w'umuryango nawe waduhamagaye hano. Ubwo ari guhiga. Nk'abavandimwe agira icyo abyiriye umukobwa, na muzeyi nawe abyemeze, tuva tujye no kwahirira inka natwe. Cyane rwose. Mbona arareba ko yagira ibyo yikorera hakiri kare. Njye ibindi byose nabyemeye, niyo yazana za zindi za hushu nazishobora. Apfa kubinyigisha, nahita nzizana nanjye za zindi zo muri hitireni, muri hitireni tukazigira guca guca guca. Muzehe imbaraga cyane. Ariko Muzeyi imbaraga arazifite. Ari gusimbagurika hano, ariko mubwiye ngo nakora akazi, yatangira Oya, njyewe ikibazo ni uko gikako cago yo mu mazi. Arafataga nkaguca, agahita aterura ngo we, ugasanga nitimbye hasi. Ubwo rero njye ntabwo ibyo ari byo nshaka. Ubwo rero umwanzuro tubonye, uyu mugore amasiporo twayamubujije, muzehe agiye gukora uko ashoboye kose kariya kantu ke agakubitisheho, agerageze ku buryo umugore we arishima. Ubwo ibindi mutazongera kuduhamagara, nibunanirana muzaje mu zindi nzego ziturusha ububasha. Ubwo ngubwo ni uko nguko njyewe Nuko mubyanze byakunde. Ntacyo nashoboye, nzahita ngenda, nta kindi, nta buyobozi bwagusubiraho. Amasegonda 55 ego ko kazananira. Nuko bimeze. Iyo niyo myanzuro mwakoze kuduhamagara. Madamu, ibyo bakubwira byemeye? Yego muzehe. Ewe, reka apfe kwemera. Mwakoze cyane, reka Eh, reka tubasezere rero. Sawa sawa. Kandi wa madamu, ukomeze kwihangana. Ntatabishobora. Nawe muzeyi wihangane, ureke nawe kuzurirwa mu bishinga. Sawa, sawa. Gutitira ubusa ye. Katugende. Napfe mpanda.